si ngombwa ibinini, si ngombwa inshinge, si ngombwa ko bashiririza. Iyo wizeye gusa ibyo ngibyo birakoreka. Iyo wizeye gusa imirimo n'ibitangaza birakimbuka. Ca bugufi ufata izo mbago ziterera uzirenze umusozi, uzijugunya aho udashobora kuzibona, kandi uzijugunya aho udashobora kongera kuzitekereza, kuko hari Imana igiye gukora. Urakoze kuri Imana yubatse ingo, urakoze kuri Imana ikijije abarwayi, urakoze kuri Imana itanze amazu, urakoze ko mbona hari n'abantu babonye visa. Tola vevo zetokerabi nibyo. Urakoze Mana, urakoze kubw'iyi visa utanze. Mbonye hari abantu bari bamaze iminsi myinshi bazihiga, baragiye basubira inyuma, baragiye batsindwa, baragiye babazwa bagasubira inyuma. Ariko ijambo rirambwiye ngo ongera ugerageze, ongera waplayinge, ongera wandike, ongera usabe, ongera uzamuka umusozi, ongera ujye gusenga, ongera wiyiriza ubusa, ongera ufata umwanya wo gusenga, ongera ujye kuririmba, ongera ujye kwiyiriza ubusa, ongera ujye gusura abarwayi, ongera ufasha abatishoboye. Twahuye n'abahanuzi bamwe baratubeshya, duhura n'abandi baturya ibyacu, duhura n'abandi baduheza mu musozi, abandi baduheza mu butayu. Ariko abo bari aba Satani. Twongeye kumva ijwi ryawe uyu munsi riduhumuriza ngo twongere tuzamuke umusozi. Twongeye kumva ijwi ryawe uyu munsi ritubwira ngo twongere tuzamuke umusozi. Ndabyibuka umunsi umwe ubwo nari hariya kuri Prayer Mountain, hari abashuti banjye b'abanyankore twarimo dusenga duhamagara Imana. Haleluya. Uwo munsi dusenga Imana, barangije baza kumenya ko ngewe ndi uwo mu Rwanda. Turanduruka imodoka mbona twigeze hari Kampala mu mugi, turambuka mbona twerekeje mu gice cy'Intebe, turambuka tujya hara kuri Lake Victoria. Twarasenze bene data, twarasenze Imana. Nabonye banyinjije mu ipare ikomeye cyane, turamanuka hasi tujya muri kave. Petero ngo ahita ahishurirwa ko Ananiya arimo kubeshya. Arangije aramubwira ati, isambu yose ukiyifite ko yari iyawe, ibiguzi byose ukibifite ko byari ibyawe, ugize umutima wo kuriganya ute? Arangije aramubwira ngo, dore utararenga ahangaha ibirenge bigiye kugushyingura bigize ute? Biraje. Nuko Ananiya yikubita hasi agira ute? Arapfa. Agira ute yemwe? Arapfa. Ngo nuko hashize umwanya niko ijambo ryambwiye ngo Safira nawe araza. Aleluya. Amen. Amaze kuhagera, ikindi gitangaza cyabaye nuko Petero aramubaza ati, umugabo wawe ari hehe? Aramubwira ati, yari yaje hano. Aramubaza, none ibiguzi by'isambu biri hehe? Aravuga ngo umugabo yabizanye. Aramubwira, kuko uhuje kubeshya n'umugabo wawe, ibirenge byagiye kumushyingura, dore bigeze aho ku muryango nawe ngo bigutware. Nuko nawe yikubita hasi agira ute? Arapfa. Imana itugirire neza cyane. Ongera wibuke gukiranuka, ongera wibuke gukiranuka. Haleluya. Ongera wibuke gukiranuka. Haleluya. Birashoboka ko hari iminsi wazamutse umusozi ukagenda ukajya gusenga, ukagira ibyo uvugana n'Imana, ukagira ibyo usezerana n'Imana, ukagira ibyo umenyesha Imana. Ariko iri joro naraye nasinziriye, umwami Imana aransanga arambwira ngo uyu munsi ugenda ubwira amateraniro ngo noneho ubwira abantu banjye bongere bazamuka umusozi bajye kureba mu maso hanjye, kandi nanjye ndumva gutaka kwabo mbasubize. Imana neza cyane. Reka dusome iri jambo riboneka mu gitabo cya Zaburi ibice 3 umurongo waho wa 5. Haranditswe ngo, ijwi ryanjye ritakira Uwiteka nawe aransubiza, ariko umusozi we wera. Reka dusubiremo, ijwi ryanjye ritakira
ntakira Uwiteka nawe akansubiza ari ku musozi we wera. Haleluya. Uwiteka umusozi we wera ni Siyoni. Uwiteka umusozi we wera ni Siyoni. Iyo Uwiteka ari ku musozi we ukazamuka umusozi wagiye kumushaka, nicyo arimo kuguhamagarira uyu munsi. Birashoboka ko wigeze uzamuka rimwe cyangwa kabiri gatatu cyangwa bikanarenga, birashoboka ko wabonye ari ntagiciyemo, ariko Yesu ari kukubwira ongera uzamuke. Haleluya. Ongera uzamuke ku musozi, ongera uzamuke uriya musozi, ongera uzamuke ujye gushaka Imana, ongera uzamuke, ongera ugirane ubusabane n'Imana, ongera uzamuke uvugane n'Imana, ongera uzamuke uganire n'Imana yawe. Yiteguye kumva ubusabe bwawe, yiteguye kugusubiza, kuko ijambo rirambwiye ngo ijwi ryanjye ryatakiraga Uwiteka Imana, ngo maze ngo Imana nayo ikagira gute? Ikansubiza. Haleluya. Ese witeguye kuzamuka uyu musozi nanone? Wari ucitse intege kubera inshuro wasenze ntiwasubizwa. Nibyo koko hari n'abagusabye ibitambo, utanga ibitambo si rimwe si kabiri gatatu kane, biranga ntibyatungana, ariko humura, komera, wongera uzamuke bundi busha. Uwiteka yiteguye kukumva ndetse no kugusubiza. Amen. Reka dusenge Imana. Ubwo turaba turimo dusenga Imana, wongere wibuke. Haleluya. Wongere wibuke imbaraga z'Imana. Imana yakuye Abayisiraheli mu Egiputa ikabageza mu gihugu cy'i Kanani. Imana yari base, haleluya, ingabo za Farawo, yarangiza ikagaragarisha kwiyubahisha kwayo ku bana ba Isiraheli. Hari ikibasha gukora ku buzima bwawe. Nibyo, nubwo wari utinze mu rugo warabuze urubyaro, Imana igiye kongera yumva ubusabe bwawe. Nubwo wari utinze mu bupangayi warabuze ubusohokamo, Imana igiye kongera yumva ubusabe bwawe. Yo, haleluya, haleluya. Wowe kwizera muri wowe, ongera uzamuke uriya musozi, ongera ujye gusenga, ongera ushake ubusabane bwawe n'Imana. Uzagera ku cyo Imana yakubwiye, uzagera ku cyo Imana yavuze, uzagera ku cyo yagusezeranije, kuko Imana si umuntu ngo ibeshye, ntabwo yitiranya amazina. Izina ryawe irizi neza, izina ryawe irarisobanukiwe, izina ryawe irarizi. Imana irarizi naho waba mu gicuku cya nijoro, izina ryawe Imana irarizi. Nzagera ku cyo yavuze, nzagera naho yambwiye, kuko Imana tari umuntu ngo ibeshye. Iyo ivuze biraba, yategeka bigakomera. Haleluya. Ntiyifite ijambo rya nyuma kuri njyewe, ntiyifite ijambo rya nyuma kuri njyewe. Ibiteye ubwoba bya nijoro ntibiguca intege. Haleluya. Mana, turagushimye, turaguhimbaje. Yo, haleluya. Twongeye kuzamuka umusozi wawe, twongeye kuzamuka umusozi. Hari inshuro twazamutse, tuzamura ubupangayi, tuzamura igisuzuguriro, tuzamura mariage, tuzamura amashuri, tuzamura urubyaro, tuzamura ibyifuzo binyuranye, ntitwabona ibisubizo. Twahuye n'abahanuzi bamwe baratubeshya, duhura n'abandi baturya ibyacu, duhura n'abandi baduheza mu musozi, abandi baduheza mu butayu. Ariko abo bari aba Satani. Twongeye kumva ijwi ryawe uyu munsi riduhumuriza ngo twongere tuzamuke umusozi. Twongeye kumva ijwi ryawe uyu munsi ritubwira ngo twongere tuzamuke umusozi, umusozi wawe wera. Kandi umusozi wawe wera n'uwitwa Siyoni, urimo udukangurira kuzamuka. Turawuzamutse abamama, abapapa turawuzamutse, abasore n'abakobwa turawuzamutse, abana batoya turawuzamutse.
turawuzamutse, abaririmbyi turawuzamutse. Renevo zetolenkerebo deseselankodestare, turawuzamutse Mana, turawuzamutse abanyamasengesho, turawuzamutse abaririmbyi. Haleluya, turawuzamutse Mwami wanjye Uwiteka, turawuzamutse umusozi wawe, hakibona hakiri ku manywa turawuzamutse. Umusozi w'amagambo turawuzamutse, umusozi witwa biruhanya turawuzamutse, umusozi witwa abaturanyi babi turawuzamutse, umusozi witwa imiryango idahuza turawuzamutse. Yo Yesu, turaguhamagaye, turakwinginze kuri uyu munsi, turebana amaso y'imbabazi, turasenze cyane. Imbaraga zawe zururukire ku ngo zari zisenyutse, imbaraga zawe zikinguke, zururukire ku miryango yari idafite kubana. Haleluya, turaguhamagaye, imbaraga zawe zituzeho, zikora ibintu bishya. Turaguhamagaye, imbaraga zawe zituganze mu nzira zose, zituganze mu ngo, zituganze ku murimo wawe, zituganze mu banyamasengesho, zituganze mu baririmbyi. Nenezo pelento de seside tonkena biranki de gode sela bide tribe. Haleluya, ndimo kumva imirindi yo gutabarwa. Ijwi ry'Imana hari icyo riri kunyongorera. Umva icyo Imana ivuganye nawe, wowe wari uheze mu bupangayi, wowe wari uheze ku musozi, wowe wari uheze mu bihe bidasobanutse. Akira Imana isobanuye ibihe byawe. Imana ifite imbaraga. Yesu ni mwiza cyane, araryoha kurusha ubuki, abakunda amata araryoha kurusha amata. Yo haleluya, Yesu araryoha bene data. Arimo ambwira ngo avanye abapangayi mu bupangayi, arimo ambwira ngo atanze akazi k'umugisha, kuko abari badafite akazi bagiye kongera kubona akazi bundi bushya. Imana irimo kumbwira mbabwire ngo nimugende mwivange mu byayo, nayo ije kwivanga mu byanyu. Yesu ararira cyane, Yesu arataka cyane ngo cya gihe nari ndwaye ntimwandwaza, nari mu bitaro ntimwansura, nari nshonje ntimwangaburira. Ongera wibuke ko hari icyo Imana yaguhaye kandi ikeneye kuherezaho n'abandi. Yesu yagaragarira mu bikorwa urimo gukora, Yesu yagaragarira muri sosiyete ubamo, Yesu yagaragarira mu baturanyi bawe, yagaragarira muri famiye. Ongera ukora imirimo y'urukundo, ongera ukora imirimo y'imbabazi. Hari ugukora kw'Imana, hari ugukingura kw'Imana. Ndabona Imana iguhaye umugisha. Weho wararagurotaguzwa inzozi mbi, bwari ubushake bw'umwijima, Satani yaguhigaga ngo akwice, ariko Imana iragutabaye, kuko gutaka kwawe kumvikanye. Uri ku musozi w'Imana, maze kumva iri ku musozi wayo wera, umusozi Siyoni. Haleluya, ijambo ryarambwiye ngo nimuhumure mukomere. Nguko imisozi igose Yerusalemu, nguko nyine niko Uwiteka agota abantu be, uko niko Uwiteka nawe akugose, kuko ari ku musozi we wera wa Siyoni. Haleluya, hari abavuze amagambo yo kugusenya, abandi bahagurukana yo kugusubiza inyuma. Mu kazi kawe wari wagambaniwe, mu rugo rwawe Satani yaraje kugusohora, ariko humura komera. Imana irambwiye ngo nkubwire uko imisozi igose Yerusalemu, uko nguko niko Uwiteka agotsa abantu be, uko Uwiteka haleluya agota abantu be, uko niko akurengeye. Akira insinzi y'Imana, ntabwo uzatsindwa nanone ukundi, kuko Uwiteka yagusubije, kuko Uwiteka yumvishe gusaba kwawe. Imana itugirire neza cyane, Imana ihabwe icyubahiro. Ongerurire nawe uririre Imana, ongerurire nawe uririre Imana. Haleluya, ongerurire nawe uririre Imana. Haleluya, ongerurire nawe uririre Imana. Hari icyo Yesu aje gukora ku buzima bwawe, hari icyo Yesu aje gukora ku mibereho yawe. Nerezo tekebo zetokeriavo
nibyo ongera uririre umurimo w'Imana. Ririra abarimbuka, ririra abaririmbyi mwaririmbanaga, ririra abanyamasengesho mwasenganaga, ririra abacuranzi mwacuranga, ririra abinginzi mwingingiraga hamwe umurimo w'Imana. Yo ongera urire umurimo w'Imana. Mana, umurimo wawe turawuririye. Ururuka wongera utebuka utabara itorero. Erezo pelento destade. Uri Imana ishoboye byose. Satani yagaze kubakoraga umurimo wawe, abakamuramo imbaraga z'urukundo, abakamuramo imbaraga z'urukundo, abakamuramo imbaraga zo gusenga, abakamuramo imbaraga z'umwuka wera. Turagusabye Uwiteka, wongera utuvubira amazi. Aya mazi yatwohereze kuri uyu musozi twazamutse, uyu musozi turi imbere zawe, uyu musozi turimo gusenga, uyu musozi turimo kuririmba, uyu musozi turarize, turatatse, turakwinginze ngo ijwi ryacu ryumve. Niko ijambo ritubwiye ngo ijwi ryacu wararyumvishije rigutakira ku manywa na nijoro, nuko ngo uraridusubiza. Uri ku musozi wawe wera Siyoni. Urakoze kuri Imana idusubije, urakoze kuri Imana iturengeye, urakoze kuri Imana yubatse ingo, urakoze kuri Imana ikijije abarwayi, urakoze kuri Imana itanze amazu, urakoze ko mbona hari n'abantu babonye visa. Tola vevo zetokerabi. Nibyo urakoze Mana, urakoze kubw'iyi viza utanze. Mbonye hari abantu bari bamaze iminsi myinshi bazihiga, baragiye basubira inyuma, baragiye batsindwa, baragiye babazwa bagasubira inyuma. Ariko ijambo rirambwiye ngo ongera ugerageze, ongera wapurayinge, ongera wandike, ongera usabe, ongera uzamuka umusozi, ongera ujye gusenga, ongera wiyirize ubusa, ongera ufate umwanya wo gusenga, ongera ujye kuririmba, ongera ujye kwiyiriza ubusa, ongera ujye gusura abarwayi, ongera ufasha abatishoboye, ongera. Reka tuzamurire Imana yacu icyubahiro ni cyawe Mana, Imana isumba byose, Imana ivuga bikaba, Imana itegeka bigakomera. Turagushimye kudusubije, ukaba udusubije uri ku musozi wawe wera wa Siyoni. Amen. Yawe ntawayirondora ineza yawe Mana, ntawayirondora. Haleluya. Ntawayirondora ineza yawe Mana, ntawayirondora. Reka dusenge. Birashoboka ko wizeye kubw'amasengesho twasenze, kubw'umusozi twazamutse, ariko birashoboka ko hari n'ikindi kibazo warumaranye iminsi. Birashoboka ko hari urugamba warumaranye iminsi. Birashoboka ko hari ibyaguciye intege ngo uzamuke umusozi. Reka dusenge. Waba uri mu rugamba rwo kubaka, waba waruzamutse umusozi. Yesu araryoha, Yesu arakora, Yesu arasubiza, Yesu aratabara. Yesu, haleluya, agira neza bugacya bukira, agira neza. Haleluya. Ndabyibuka umunsi umwe ubwo nari hariya kuri Prayer Mountain, hari abashuti banjye b'abanyankore twarimo dusenga duhamagara Imana. Haleluya. Uwo munsi dusenga Imana, barangije baza kumenya ko ngewe ndi uwo mu Rwanda. Barambwira ati mukozi w'Imana twakwishimiye, ariko ndagira ngo byibuze utwumve kuri uyu mwanya, hari icyo nagira ngo tugusabe. Haleluya. Turasenga, haleluya, kuri uwo musozi imvura iragwa, turasenga imvura iragwa, turasenga imvura iraga. Imvura imaze kugwa, abasore barambwira ati rero mukozi w'Imana, tugende mu rugo tuguhebereze imyambaro uhindure, tugende mu rugo tugushakire n'amafunguro urye, dore wakoze umurimo kuva mu gitondo kugeza saa 11 igice zari zigeze wananiwe, tugende. Haleluya. Harimo umwe arambwira ati humura, uko nguko bimeze nyine birahagije, kandi Imana ishobora kukugirira neza cyane. Imana iturengere cyane. Ako kanya igitangaza cyabaye. Kumbi harimo umusore umwe adashaka kuvuga, yari umuvandimwe wo kwa perezida wa Museveni. Noneho yarabizi neza ko mukuru wa Museveni uriya Salem Saleh ko yari afite ikibazo, yari yararwaye ikintu kiri nk'ikibyimba hano. Haleluya. Amaze kukirwara ahangaha, icyo kibyimba barakivuye biranga,
bajya mu Buhindi bakagishiriza kikongera kigashibuka, bakajya he kikongera kigashibuka. Ariko iyo saha nyine twaramanutse ntazi ko yahamagaye abaza kudutwara, mbona imodoka ziraje 3 nziza cyane kandi zikomeye. Imwe yari imbere yari y'umutekano, iya kabiri niyo nagiyemo, iya gatatu bayigiyemo ntago nari mbazi. Ngiye barambwiye ati ihangane ngwino tujyane, dufite umurwayi turasaba ko wadufasha kumusengera. Nuko twaragiye, haleluya, turanduruka imodoka mbona twigeze hara Kampala mu mugi, turambuka mbona twerekeje mu gice cy'Intebe, turambuka tujya hara kuri Lake Victoria. Twarasenze bene data, twarasenze Imana. Nabonye banyinjije mu ipare ikomeye cyane, turamanuka hasi tujya muri kave. Masanga uwo musaza nkihagera numva ijuru rirakingutse, haleluya. Mbona ubwiza bw'Imana butujeho, mbona umwuka wera arakingutse. Ndamubwira uyu munsi simfite umuti wo kugukiza, ariko mfite Kristo ubasha gutegeka rimwe gusa. Si ngombwa ibinini, si ngombwa inshinge, si ngombwa ko bashiririza. Iyo wizeye gusa ibyo ngibyo birakoreka. Iyo wizeye gusa imirimo n'ibitangaza birakinguka. Haleluya, haleluya. Yesu ufite kwizera, niko Yesu yabwiye uwari umaze 38 ku kidendezi. We yarariraga ngo nta murwaza, ngo kandi iyo udafite umurwaza ntabwo ushobora gukira, kuko amazi yihindurije ntiwabimenya, naho wabimenya ntiwabona imbaraga zigutereramo. Haleluya. Ndangije ndamubaza ati se nawe ufite kwizera? Yesu nicyo yamubabajije. Ntabwo mfite ubuhanuzi nkuzaniye, ahubwo mfite ijambo rya nyiri ijambo. Yesu ufite kwizera? Umugabo yarakuze ari mu zabukuru, arambwira ati mwana we, nahuye n'abantu basenga benshi cyane, haleluya, baransengeye rwose, ariko sinigeze mbona impinduka. Sinzi uyu munsi aho kwizera kuri buve. Imana itugirire neza cyane. Ndamubwira windebera mu gihe, ahubwo reba Imana ingejeje hano uyu mwanya. Haleluya, haleluya. Amen. Twatangiye gusenga, haleluya. Umugabo nuko twatangiye gusenga, nuko twatangiye gusenga, arambwira ngo ndimo ndumva imisonga igabanyuka. Nuko twakomeje turasenga, arambwira ngo imisonga yagiye. Ndamubwira bamaze kugushiriza 3 hara mu Buhindi, arambwira yego. Ndamubwira ntibazongera kugushiriza ukundi. Amen. Abo basore bagera kuri 3 twari kumwe baravuze ngo uyu nguyu twamubonyeho amavuta, kuko yasengeye umurwayi arakira tubireba. Twari dusanzwe tuzi ko abana n'ubwo burwayi bukira tureba. Rero nawe twizeye ko hari Imana igihe gukora, haleluya. Icyo gihe hari cyari kibaye, nari masanze umuntu ari macumbagira, ariko ngo yari yaracumbagiye ari mukuru, haleluya. Aba baramugiriye nabi baramuroga. Ndangije mbwira Imana ati Imana, gira ikintu ukora kuri uyu musozi bimenyekane ko nahageze, haleluya. Ndangije ndamubwira hagarara, arahagarara. Yari umumama mwiza wari ubyaye ngo 2. Ndamubwira hagarara, arahagarara. Ndamubwira ngo hagarara, arahagarara. Ndamubwira iyo mbago ufite yijugunye ntiwongere kuyikoraho, hagarara. Ndamubwira hagarara mu izina rya Yesu, igitangaza kigiye gukoreka mu izina rya Yesu. Si ubwa mbere abatumva nari mbonye bumva, si ubwa mbere abasazi nari mbonye bakira, si ubwa mbere nari mbonye n'abapfuye amatwi yumva. Ndamubwira hagarara. Ndamubwira ca bugufi, ufata izo mbago ziterera uzirenze umusozi, uzijugunya aho udashobora kuzibona, kandi uzijugunya aho udashobora kongera kuzitekereza, kuko hari Imana igiye gukora. Amen. Ndangije ndasenga, ndavuga ngo imbaraga z'abajyajya, imbaraga z'abakuru, tokela bevo, nizisohoke, nizihunga ubuzima bwawe, nizive ku mibereho yawe, nizive ku ntambuko yawe. Ako kanya nyine, uwo mwanya, ako kanya aratambuka, arakomera, haleluya. Aragenda, aratambuka biremera, arasimbuka biremera, haleluya, haleluya. Aravuga ngo mbonye Imana yo mu Rwanda,
ndamubwira hoya, ntabwo ari Imana yo mu Rwanda ubonye, ahubwo ubonye Imana ya Isiraheli. Nuko ijambo ryatubwiye ngo ijwi ryanjye ryatakiraga Uwiteka, ngo Uwiteka akanyumva akansubiza ari ku musozi we wera. Hari icyo Yesu yakora nawe mu ruhande rwawe, hari icyo Yesu yakora nawe mu ruhande rwawe. Ese ufite kwizera? Mbabwire ngo uyu munsi Salem Saleh, uyu munsi ntabwo agifite icyo kintu, oya byararangiye. Imana itugirire neza cyane. Reka dushime Imana, reka dushime Imana ishoboye kutugeza, reka dushime Imana ibashije kutuvugisha, ibashije kuvugana natwe, ibashije kudusezeranya, ibashe kuduhereza uyu munsi. Reka dusenga Imana. Mana data urakoze, niweho wabohoye, niweho wakijije, niweho warengeye, niweho wagize neza. Turakwizeye, imbaraga zawe turazizeye, nakwe turakwizeye ko watubonye ukatwitegereza, ko watuhaye umugisha kuri uyu musozi twazamutse, uyu musozi wawe wera. Ababyeyi tumanutse turuhutse, intimba n'agahinda twari dufite, amarira twari tumaze iminsi turira, abagabo abapangayi, ako gasuzuguro tugasize kuri uwo musozi, kuko dutahanye ibisubizo byacu, dutahanye amasezerano yacu asubijwe. Ni mu izina ryawe Yesu Kristo urakoze. Amen.